Wa gisaza, urankubita ku nyumba ziki? Meze neza. Ah ah, kuki kwaye? Dore ibintu mwakibinza nawe. Uretse gato, uretse, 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 uretse. Bo hano, bo hano, bo hano, bo hano, mugasanga umuntu yimereye neza ngo umusange mumuhutaje, nk'ubu koko uri ku nzira ziki? Sinanitambukiye. Rwose abana b'Imana dukomeza guhura n'ibibazo. Nanjye Pasiteri Yongwa nanjye kwiyoborera amateraniro ngo ndebe ko nakuramo abantu amaturo matuburiye, none muye n'umusinzi wabyutse rwose yasinze. Aho ugasinda umuntu ngo bo hano, bo hano, bo hano, bo hano. Akoze. Bo hano, bo hano. Akoze iyi mbwara. Ni gute ushaka umuntu kumwiyenzaho? Yakungire karuvati. Ariko ubundi reka nkubaze, reka nkubaze, bo hano, bo hano. None se nkubwire, uri pasiteri? Ni njye Pasiteri Yongwa wumva bavuga. Uri manyanga kabisa. None se bakubwira? Buriya hari ukuntu umuntu aba ashaka kwisayidira, urukumva ukuntu umuntu aba ashaka kwisayidira muno nkongore muno nkongore. Ariko urushamo, urushamo. Rwose ni ibiki kakwa ni gusobanukirwa? Nje gushaka bya bintu, bya bindi bigira. Ushaka ibiki? Ntumbwire ko ushaka indaya kandi. Ntiwumva se? Nicyo nkundira abanyabwenge kabisa. Unywa inzoga, unywa ngo ngende nkuraze mu kabari wampaga. Igihe nakibwiye ko ni pasiteri. Wabimenye neza neza naho ngaho n'umuryango, ahubwo urahazi cyangwa ntaho? Ushaka indaya amayi nka Pasiteri Yongwa ahuye na Kazungu, wa wundi wafataga indaya akayamenya akanazirya. Niwe Kazungu bavuga. Ako se ntabwo ngende Kazungu agushinzwe. Hanyuma Kazungu usuka asa nabi. indaya ushaka iki? Nje urande Kazungu, nje urande inzoga. Ushaka kumera nka Kazungu nawe, umara kubakora ibyo ngibyo n'umva ubakorera ugahita unabakora. Oh, tuzamo, tuzamo, tubanze tuvugane. Urayibona asanga nayibona, urandangira izi cyane ngo wazi. Ariko ubwo urumva ngewe ibyo bintu ntabimenya koko, ukumva? Urabeze shawe inzoga ahubwo. Ako se itone manze nkubaze, nkigera hano wumva ijambo nakubwiye ko ndi igiki? Ntabwo nambizi, ntabwo nzababizi ibyo ngibyo. Nakubwiye ko ndi pasiteri. Ahubwo niba ari amafaranga ufite cyangwa ikindi kintu wumva watura nko gusengera ugakizwa, kime musengere ukize. Ushaka iki? Ushaka iki ngusengere? Ufite amafaranga zana nkusengere ukizwe. None se amafaranga uhera kuri angahe kugira ngo usengere umuntu akizwe? Njyewe mu kugusengera kwanjye ntabwo nta kintu ngenderaho, icyo uri buzane cyose ndagifata upfa gutura. Ntwara, ntwara rero, ntwara, ntwara. Kandi wese ndagutwara uramarira iki ko n'ibishingwe byo mu rugo utabiyora? Ahaha, burya inzoga z'iwanyu nazinywa nkazimara da. Urebe ukuntu umubara nabi, amafaranga uba wankwereye niwe wari kuyazana mu rusengero ugatura. Ceceka, tubyihorere. Ahubwo wowe ngeze aho hantu iyo mizigo ibarizwa, ni hehe ibarizwa? Ahubwo ibyo bintu bimeze uri kumbaza muri ni Gahanda rero. Umva, njye ibyo ndi kukubwira umvane muri iyo magambo yawe ngo iyo imizigo sinjye urabona Aho se uramerewe nabi, nta mugore, nta ababo, mfite n'ibibazo kabisa. Ahubwo birava mutarakomeza muri komereza. Urashaka umwana? Ako se nakubwiye. Umva, wowe tura ngusengere uhita ubona umwana hano. Aka kanya nyimara kugusengera uhita ubona umwana. Abo rero kunsengera rero, sibyo? Ubwire wanyu. Wewe uri ikimara, wowe uri igicucu. Ese kandi wowe urambaye iki? Nawe nizere ko utagiye kumbura nka cya Bana, kibuga uyu imena. munsi naramukanye ubu uyu musinzi we kandi ari kumbaza iki muri iki gitondo? Asinda nzoga nasinzi zo amaye so wakasinda imigagi akibona ubu bisore bingana bitya. Ngaho mbwira nyine tutiriwe turuhanya, ngaho mbwira ikintu gitumye umpagarika muri uyu muhanda. Ubu nawe wagiye kumbera nka cya kigoryi mpuye nacyo kwere. Oya, njye ntabwo ndi ikigoryi, wikirutse rwose, ndakubwiza ukuri. Iki none? Ndi umuntu muzima, si icyo utabona ni iki? Oroshamo, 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 oroshamo. None ibintu ngiye kugusaba urabikora ntabwo uri gukora? Ndabikora cyane rwose, nta mbwa ntasyera igikoma rwose. Umwana naswera igikoma hakaza aha. Reka tubyihore ibyo ngibyo. Ubundi njyewe ibintu ngiye kuguha ni bimeze nk'akazi, byizere nk'aho ari akazi, urikumva? Ubu ngubu ngiye gushaka umuntu wandangira umwana wo kugira nkagira bataragira se. It was at this Umwana wo kugira iki se muze? Rero muzehe, ni muzehe so ba so. Ushaka kumugira, ubwo ndibaza ikintu ushobora kumugira nyine. Ushaka kumukugirisha iki? Nuko kibona igihagararo gusa. Sha, niba ari akazi nanjye ndagashoboye, nushaka unjyane nanjye nagakora, niko kanzinduye kuva mu gitondo. Sha, isaha yarapfushije bambura inka. Ugira se hari akazi nashoboye? Byose ndabishoboye, nubwo kaba ari ako kwikorera ntabwo. Ahubwo iso yarapfushije wakigute? Je ndikubwira ibintu nakubwiye ngo ndagushaka umwana umukobwa. Umukobwa, umukobwa. Eya. Harimo akantu se? Nakubwiye ngo Ni gutya ibintu byose ni gutya mu ibi ngibi subizi. Ubifate nk'akazi kuko mfite amafaranga. Ubu se urayafite ko mbona wanyagiwe? Aha. Ahubwo nagiye mu kabari nasaguye. Shameze nkayo. Akomeje kunyita muzehe, sinjye muzehe, sindi so. Iki kitagaragara ni iki kikushaje? We abanyamagambo nakubwiye. Gusa mu ngo buzima bwawe ntabwo usanzwe ubizi ko ushaje? We nakubwiye ngo ndangira umwana, hari ikindi? Wagira ngo ndi kubikubwira utabizi ko ushaje, wagira ngo ni ikintu gishya wumvishe mu matwi yawe. Urashaje muze, urashaje. Cyu, ariko genda bavuna muheto bararoga. Ubu umusaza ungana gutya bamuroze ijipo. Ubwo se uzagira umunwa kugeza ryari? Abana babi koko. Mama we, wa gisaza urankubita ku nyumba ziki? Meze neza. Ah ah. Kuki kwegera mwakibinza nawe? Akosa umvise mushasha. Mushakira iki? Mbwira. Akoze unyegera aho nkubwira. Ah ah, winkurubana ariko. Akoze ibi ni ibiki? Wakegera nkakubwira, uzatera nkubwira. Ariko utankurubanye ntabwo wambwira. Akoze abakobwa bishiye mwese musigaye mugura no kubera tuje tukavugana bakakuru umvuna mu mutwe. Ngaho mbwira vuba ibyo umbwira nigendere. Wagira ngo se ndakubwira ibirenze? Arakaka ntabirenze, nta buryo twagira se tukagira. Ese mama, ese nibyo wambwira? Ibyo ngibyo sha, ahubwo ufite gahunda? Urayafite se? Amaki? Kashi. Apfa, ibyo ngibyo tugira amafaranga agenda ahorana amafaranga nk'itarabuze kurenga. Se kuri kure. Gusa ntabwo abugira tugire. Nta kibazo nyine. Eh? Wabyemeye none se tujya? Turagenda, nta kibazo, turagenda. Ariko ngo nta biciro birimo twariye. Wowe uranyishura. Bakubita se ntabwo ngo si amafaranga ndi nayo pesa amanyarwanda wowe, ahubwo tugende. Ese turagenda tutarumvikana ibiciro? Akoze Tugeze. Nta gacurama ngiye kugura cyangwa Ariko uragenda? nako wakagura. Turagenda cyangwa ngo turi bugende? Okay, give me money. Amafaranga ukeneye ni angahe? Ni 500,000 byonyine. 500,000? Awawa badogo, mwami ntayo naguha, ahubwo kugira ngo mwemeze wowe vayo ibino turabivugana nyuma, kugira ngo nizere acira ingwate ya telefone irahenze, nayiguze mu madolari ashira, kugira ngo bigende neza, sibyo? Tugende, icyo ni icyizere ngwaye kugira ngo ubashe kunyizera ko njye ntari buguhende, sibyo? Ahubwo tugende, turacana. Yewe we, dore papa. Papa wawe. Hageze kandi, Mana yanjye we. Aha, ari nkawe wabigenza ute?